jenoside yabaye ndi gacuriro ariho ntuye nubatse mfite umugabo hanyuma jenoside iramuhitana ndahunga nk'abandi bose ariko mpungira mu bice bya Byumba banyiciye umugabo twari tutarabyarana ariko mu rugo intambara iba nari kumwe n'umugabo wanjye na baramu banjye babiri n'umugore w'umukeba wanjye n'abana be batatu n'undi muhungu bari babirese wabo muri abo bose bisha abagabo nsigarana na mukeba wanjye n'utwana twe nibo twavanye gaciriro turahungana inzira ndende nzira ndende twageze ku musigiti uwo munsi lo onze twageze ku musigiti turaharara biba bibi imvura igwa cyane bampiga kuko bari banzi benshi interahamwe nyinshi zari zinzi za Kacyiru hanyuma ndahava bukeye ahubwo ndahava tujya muri Rua Faisal tuhamara hafi cyumweru tuve muri Faisal tujya ibyumba inkotanye zitujyanye ibyumba zatujyanye nizo zatuvanye muri Faisal tukagenda nijoro mpetse umwana wa mukeba wanjye mukeba wanjye njya ndi iruhande n'utundi twana twe tubiri turagenda ikabuye turagenda za Nyacyonga iyo iki ariko kumva ni ibitangaza by'Imana dusimbuka imirambo gusa nk'umwana w'umuntu ukavuga uti nyuma y'ibi hazaba iki ariko nyine Imana ibafite igisubizo Jenoside yabaye mba hano muri village hano munsi ya cyenda nta mugabo nigeze nshaka yewe na nshaka kwiha Imana ariko biranga ariko ndavuga noneho nzareho njya kurera abana kizi Imana mbona hano rero kandi iki kigo cyatangiye mba hano I Kigali nshaka gukoramo nabwo sinabona akanya ko sinabonamo umwanya wo gukora ariko ngize igihe cyari kitaragera buriya abana nariraga barishwe n'aba Jenoside yabaye ndi hano iba turaha ariko abona ari mfite mu biganza hano mu rugo nta twarahunganye baje gupfa nyuma yenda bamwe bari icyo gihe n'abana 11 hari 11 ubwo rero babiri b'abajene bari hanze bari baratangiye kujya mu mafaye de jene hanze hafi y'umuhungu n'umukobwa umwe yaguye ku gikongoro undi yaguye ku muhima ngo bahunga bagenda za gitaramo uwo waguye ku muhima bamukuye mu modoka ari kumwe n'abandi kumwe bagendaga baturanya abantu mbega bamukuramo n'undi mwana w'umunani witwaga Fideli witwaga undi witwaga Janson y'abana bakuru bigaga secondaire nk'uko bari barakize mu majene hanze bakuru barabica umukobwa nawe yaguye ku gikongoro muri bandi mwumva niba mwarabyumvise ko baguye ku gikongoro batanzwe hari n'abantu bo mu kiburoye ntabwo babashije kubashyira mu bandi bana ahubwo bagiye bashyira ahantu kwawo barangije barabicisha nta marangamuntu bari bafite ntayo bari bakabona ko bagiraga n'ibyangombwa bya village ariko babakwiye hamwe n'abandi aho bagendaga hanze ko babaga hanze ntabwo babaga hano mu kigo bari hano mu kigo ntawapfuye yishwe kereka arapfuye nyuma abo twari dufite twarabajyanye rwose aho twahungiye muri Faisal batujyanye muri Faisal inkotanyi zo zadukuye hano zitujyana muri tujya muri Faisal ku bundi bundi intambara bari turimo hano amasaza tunyura hejuru twirirwa twihisha munsi y'ibitanda dusenga tugira gute interahamwe zikaza zikakubita inzugi nimutwereka kanakari nuko tukabona baragiye ubuzima bwari bumeze nabi kuko twari dushonje twambaye nambaye ubusa kwa nari nambaye ubusa dushonje ariko ibyo byose nta bidafite agaciro ikintu cya mbere cyaragahinda wibaza ukuntu ugiye gupfakara wibaza yampaye ngo uzaba mu nzu wenyine wibaza twageze ibyumba muri sosiyali twahungiye inkotanyi ziza bakatujyana ariko abafite intege nke n'abana bakabashyira mu gikamyo tugira ibyumba mu basosiyale tuhamara hafi cyumweru masanga n'abandi bo mu muryango w'umugabo wanjye abo mu muryango wanjye nta n'umwe twari kumwe bose bahunze bitandukanye hanyuma aho ibyumba niho naboneye imana yego n'ubundi yari hari nari nayibonye ariko nibwo nahure n'abamama ba hano baravuga ati uyu mumama ni madamu George naze umugabo we yarapfuye baramwishe naze dufatanye akazi ko buri kurira nuko natangiye
umubikira twakorane wakoreraga Yesu wese icyo gihe niwe watujyanye ingarama arasaba mu kigo cy'ababikira bari ingarama nyine baduhamazu tujyana babo bana tugenda turabarezi abamama nk'abane n'umuganga tubaye ingarama bigeze mu kwa cyenda nza kumenya ko ababyeyi banjye bariho batahutse ikigali yabaye amahoro yafashwe ikigali baje mu ntuza nsaba guhindurirwa kugira ngo mve ibyumba mve ingarama nze muri village ya Kigali hano muri village twari tubanye neza pe nta nubwo rwose nta n'ikintu cyabaga ko ntabwo twajyaga mu bintu bya politique twari turaho tumeze neza turaho rwose genocide ibaye twese twaraho abari bari hano cyo twese twahungiye muri Faisal twese tuba ahantu hamwe tukaba mu cyumba kimwe n'abana bacu nta kintu kigeze kiba muri twebwe n'ikijya gihe muri muntu wese yarategereje wari wese wagenda kuvuta ise bizagenda gute tuzanyura tuzabaha bazatwicira nibyo nta bavuga ngo urahigwa cyangwa ntuhigwa gusa warategereza gute yenda natwe dushobora gupfa twizimana n'inkotanyi ziraza zidusanga tukiba mu hano mu kigo ati muri aho mujya kwa hano hagwaga ibisasu byinshi cyane biko bikubita ku mazu byikubita hano hagati baje kuri tujya muri Faisal mbere y'intambara umugabo wanjye yakoraga hano yari mwarimu ariko akagira n'impano yo kuba muri vacances abana yarazanaga abana bakajya kuruhukira mu rugo iki kintu cy'abana gisa naho yari integuza muri vacances mu biruko bagatera umupira bakaza ngateka sintinye guteka ibiro bitanu by'umuceri kandi twari babiri abana batukicara ku mukeka tukarya tugasangira n'iki aho intambara ibereye aho agendeye aho genocide ibereye ninjiye mu kikorwa cy'abantu ariko mbona biraruhije n'ukuri sininya kubivuga ko mu ntangiriro numvaga ntazamara imyaka ibiri numvaga ari igihe gito ariko nkumva si impano yanjye numvaga atari impano yanjye kuko bari abana bafite ibisebe bari abana bamurika buhoro buhoro uko bugenda bucyabwira umwaka na mama ndarwaye mama nakomeretse mama iryo jambo rya mama niryo risa n'iryanyubatse ryaranyubatse pe ryampaye agaciro ariko hakaba n'ikindi nubakiyeho umugabo wanjye twashakanye avuye mu bafurere ba Yesu afite esprit ikipadi y'ikihayimana imimerere y'ikihayimana noneho aho ndokokeye jyewe numva nanjye ngoma nagombye gutera iyo nzira gutera ikirenge muke avuga kamemu kugira ngo mve i Kigali n'amaguru ngera aha nta muhoro undiho ntawamviyuye ntawankozeho ntawandiye nkumva n'ibitangaza imana nkumva ni marayika wambundikiye fo kumwishyura ngira icyo mwishyura ngira icyo nkora kugira ngo bibe ngaragaze ineza imana yangiriye icyo kiba kimwe mu cyatumye ngira imbaraga kuvuga imana yanjye ndi umuntu ndi umunyantege ariko ifu ko ngerageza nkabona inyishyu nkeya nkorera ndamukorera mu biganza byanjye amaze gucamo abana 32 abatoya cyane nakiriye bari impanga z'abakobwa n'abakiri bafite ukwezi kumwe bariga muri Ghana bariga neza pe nshingiye abana 3 ari nundi nzashingira ejo bundi mu kwa 5 ariko bose bafite abo babiri bafite abana abandi babiri ntibarabyara ndi tate ndi nyogukuru mfite abuzukuru mbese nafashe pension maze kunyuza abana 50 50 banyuze mu biganza byanjye abakozi dufite abakuru babaga n'ubu baje bamaraga gukura bakajya mu bajene ukagenda ufata n'izindi mpinja uko bakuraga bajyaga mu bajene bakaguha abandi batoya bagenda basimbura babandi hari n'uwo ntambara yabaye mfite nari mpetse witwaga Noela yari yaramaze amezi 3 ubu ariho rwose yarangije universite hariya imasoro hari undi muto narize witwa Jean Claude yaje afite imyaka 3 hari nawe abandi baje bafite 4-5 gutyo bajye ntawaje ari mukuru cyane ariko baje bafite yohaza guhazwa ari mutoya uwo ni uw'3 niwe nakiri ari muto cyane hari abana nifite bavuga ni mwe ari 7 ubu hapfuyemo umwe wigaga iseminari yarageze mu wa 5 seminari hari ndera n'abapfuyemo wenyine abandi 6 bose barashatse
kuri batana hari uwitwa David hari uwitwa Ron hari uwitwa Rachel hari uwitwa ndese ni benshi bite nabuzukuruza nkeka ko ibintu byanduhije cyane ni mu ntangiro kuko nari ntare yubaka mu mutima nari mfite imbaraga nari ntiyubaka mu mutima ariko uko bucyabwira uko abana baza banyisangaho uko abana ba akinjira hirya agafata agapapuro akagakora muri ura bakarunzanira nkumva hari ahantu bikoze biranyubaka akaza yaza ukajya kubona ukabona yaryamye mu buriri bwanjye yoroshe tukararana wi ukabona n'umwana ushaka ubushyuhe kandi nanjye nshaka ubundi ubwo tukabuhana nyine biranyubaka kwakira umwana mukuru kuva ku myaka 9 kujyana hejuru biragura abana b'icyo gihe niba ruko nabo bari babuze ababyeyi niba ruko babonaga ibihe banyuzemo byari biremereye kuri bo donc babonaga umuntu biyumvamo akamuyegurira wese akakubwira mama iwacu byagenze bityo akakubwira amateka akakubwira uko yabaye noneho wabisangisha n'ibyawe ufite mu mutima ukavuga uti ifo ko ngira icyo nkora kugira ngo uyu mwana ava aha hantu agira hagera nta n'igitekerezo cyo gushaka ikintu cya mbere twabanye neza mu mibanire yanjye n'umugabo wanjye nta sinzi uko nabivuga hanyuma ho ntambara ibereye ndabiza benshi batanze n'insinzi ariko nkumva nta wagera he ntawe nari kubona umeze nkawe intambara yabaye tukiri shushusheri nakoraga ahantu mu bazungu akaza yataha kare akaza kunsanganira wi ntatinde tinye kumpa impano surprise na muri make nabaye muteteri mu rugo nubatse bituma mu ngo z'ubu cyangwa mu gushaka kubu mbona ntawe simbizi nkumva ntabwo twarwubakana ngo numve nishimiye nk'uko urwo nubatse mbere nta nubwo twebwe twashakanye nk'abubu twashakanye tumaranye imyaka hafi 7 fiancaye iyo icyo kintu twubatse ngira ngo nicyo cyatumye cyangumye mu mutima gituma nta wundi ndeba nta wundi nshaka na amakandidatire yari ahari ariko nkabona na munganya kwa abadamu bapfakajwe na jenoside ikintu cya mbere bagomba kwiyakira bakaba intwari bakanga agasuzuguro mana yanjye nanga agasuzuguro we nanga agasuzuguro nari nibagiye kukivuga bakanga agasuzuguro agaharana ishema rye ni ukuvuga ngo iyo ufite ishema ukanga agasuzuguro urakora kandi n'icyo ukoze kikaguhira izo mbaraga zo kwanga agasuzuguro zigatuma utera intambwe ku yindi umunsi ku wundi utandavura utiyandarika byose ni ugusenga imirimo byose ni ugusenga ukishyira mu mana ibindi byose biraza iyo usenze byose biraza kandi urabisaba ibyo ubona byose ibyo ushaka byose ukabibona nta kindi ni uko basenga bakiragiza imana ibintu byose biba byeretse imana byose biratungana